I miss you. Yeah, I miss you. Tuguhaye ikaze cyane kuko uri umwe mu bakinnyi bacu bashyashya, so turagira ngo tuganire ku kijyanye na channel yacu nshyashya nawe utayobewe, Sehene TV. Mbere hahozeho series Sehene series yacaga kuri Rwanda Talent. Kuri Rwanda Talent. Ariko ubu ngubu noneho Sehene TV niyo channel nshyashya turimo gushyiraho ibihangano byacu. Ni kimwe n'uko wakinnyemo witwa Nitwaga Rukara. Rukara, c'est ça. Kuvuga ngo ni ukugira ngo tumenyeshe abantu ko Rwanda Talent tutagikorana nayo. Rwanda Talent. Sehene series itandukanye na Sehene TV. Na Kuvuga ngo ibihangano bishyashya byose byacu binyura kuri Sehene TV. TV. Akaba ariyo YouTube channel turimo gukoresha ubu ngubu, sibyo? So ni ukuvuga ngo ni ugukura abantu mu rujijo, kuko iyo wanditse Sehene gusa uhita ubona Sehene series, ukabona Sehene TV, kandi ni intuze ebyiri zitandukanye. Urabitandukanya, Sehene ugahita ukurikizaho TV. TV, yeah. Bisobanuye ngo nubwo byose ari ibihangano byacu twabikoze mbere, hari ibyo twakoze mbere, noneho hari n'ibindi bishyashya by'uyu munsi n'ubu ngubu turimo gukora ubu ngubu. Ibyo nibyo binyura kuri Sehene TV. Cyane cyane ko dufitemo urubyiruko, harimo abantu bashyashya batigeze bagaragara muri ya Sehene series, nkawe ni urugero, hari n'abandi n'abandi n'abandi. Niyo mpamvu twagira ngo abadukurikiye, abakunzi bacu, bamenye ko Sehene series itandukanye na Sehene TV, nubwo byose ari ibihangano byacu, ariko uyu munsi ikigezweho ni Sehene TV, sibyo? Noneho ugasharinga, ugakora subscribe, kugira ngo abantu bamenye ko uyu munsi ibyo turimo gukora uyu munsi bisa naho, okay, ntabwo bitandukanye cyane n'ibya mbere, kuko urumva ni Sehene yakomeje. Ni Sehene yakomeje, duhita dukurikizaho TV, kuko si wakwandika Sehene gusa ngo ibihangano byacu nyine bize. Yego. Ni ukuvuga ngo Sehene TV ni YouTube channel. Iyo wanditse Sehene gusa, upfa kuba wanditse Sehene, bahita bakwereka Sehene series, bakwereka Sehene TV, ukamenya guhitamo Sehene TV kuko niyo harimo ibihangano bigezweho. Ni ibihangano bigezweho bishyashya. Urumva rero Ruka, Karame. Kuvuga ngo twebwe icyo tugamije ni iki ngiki. Hari umunyamakuru twigeze kuganira, yitwa Manibu, arambwira ati ese nimba ufasha abantu muziranye gusa, abo mutaziranye bazagera kuki? So ni ukuvuga ngo ngendeye kuri icyo gitekerezo yangiriye, arambwira ati ntukajye ugira limite ku muntu ufite impano cyangwa se ushaka kwinjira muri movie industry, kwinjira mu ruganda rwa sinema. So ni ukuvuga ngo uwumva wese yifuza gukinana nanjye cyangwa se kujoininga timu yacu, birumvikana Sehene TV kuyizamo, yajya kuri birumvikana kuri YouTube, agakora subscribe sub na share. Na share. Ikindi noneho agatanga comment, ku buryo nubwo yatanga nimero ye ya telefone kuri comment, tugahita tumuhamagara tukavuga tuti uyu muntu uko biri kose aradukurikirana. So ni ukuvuga ngo cyangwa se uwumva abikeneye na n'uyu munsi yahamagara kuri 0788 29 58 08. 08. Kasubiremo nimero yahamagara, yaba yifuza kuvugana nanjye. Yaba yifuza kuza gukinana natwe, yahamagara kuri 0788 29 58 08, rwose tukamuha ikaze. Imana ibane natwe. Yego, 0788 29 58 08, rwose tukamuha ikaze, nubwo yaba okay, ubundi baca umugani mu Gifaransa ngo vouloir c'est pouvoir. Iyo icyo ushatse byanze bikunze ukigeraho. Iyo gikorana umurava wumva icyo ukunze byanze bikunze uragishobora. Nanjye ndagira amabwira ya Mungu, ndabapenda sana, imikino yanyu ndayikunda imbere y'Imana, mfukamye imbere y'Imana ya Mungu, imikino yanyu ndayikunda ya Mungu, ndagupenda sana wewe, imikino yawe n'ubyo ubyitwaramo kabisa. So ukuvuga ngo ni ugusura urubuga rwa Sehene TV, ubundi ibyiza bikavamo, hakajyamo ibindi, tuva mu bwiza tujya mu bundi, mu buryohe, ibintu nk'ibyo. Urareba ko karinda yacu nyine igenda itera, niko ibihe bigenda bihinduka, natwe tugomba kugendana n'igihe tutitaye kubitugora, kubidusumbuwa. Burya icyo ufokasinzeho nubwo byakugora bingana iki, byanze bikunze ukigeraho. Tukagendana n'igihe. Na YouTube, urareba YouTube iri kujya yihuta, yaba ari abantu badafite telefone za taci bari kubiharanira, kuko YouTube ifite imbaraga nyinshi ikugizana ibintu byinshi abantu batanazi. Urareba nk'urugero nka Amerika ifite indege, za ndege za Boeing, urabizi nta muntu nyine wo mu Rwanda apfa kugera muri Amerika ngo ayibone, ariko arareba kuri YouTube akahita ayibona, akabona n'uburyo igira ute igenda mu kirere yaka n'umuriro kandi n'ishyi igasohora n'imyuka. Haleluya kabisa, amen. Imana yacu bane natwe. So uvuga ngo turabashimiye cyane mwese mudukurikira kandi mudukunda, tubizeza ko tutazahwema kubagezaho ibintu byiza, ku buryo burya hari umuntu wigeze kuvuga ngo iyo ureba nk'amafilme magufi biruhura mu mutwe, stress zikavamo, ku buryo niba uvuye mu kazi uti ndananiwe reka nkande Sehene TV rebe ibiri kunyuraho, umutwe ukaruhuka rwose, ugasanga ibintu ni sawa. Ugasanga ukoze subscribe na share mu bintu rwose wumva wishimye, kandi subscribe na share nta kintu bigusaba uretse umutima wonyine. Nk'uko Nyagahene yari amaze kubaha nimero, reka nanjye nzisubiremo. Wandika 0788 295 808. Reka nzisubiremo 0788 295 808. Izo nizo nimero mwatuboneraho, ni nimero mwadusangaho kuri WhatsApp. Kuri YouTube yacu nk'uko twabivuze cyane ni Sehene TV, niho muzasangaho Nyagahene n'abandi bakinnyi bose, tutibagiyemo ba Kamire, tutibagiye ba Manzi n'abandi bakinnyi barimo barazamuka. Biroroshye rero kwandika Sehene TV kuruta kwandika andi mazina. Icyo nababwira rero nk'umuyobozi wa Green Sky, welcome ku muntu ushaka kuza kumwakira, biroroshye. Guhera n'ubu ngubu ushaka kuza kuri izo nimero nagende aduhamagare turamwitaba. Uza cyangwa se ajye muri komantire ya YouTube amaze kureba ibyo bihangano byacu, atibagiwe gukora subscribe na share, no muri komantire yandikaho ko yamaze kubibona na nimero zisigeho, ubundi twebwe na bagenzi banjye ba Nyagahene n'abo bose mvuze ba Kami tuzabahamagara vuba cyane, kuko hari n'izindi projet dufite dushaka gushyira hanze vuba cyane. Muri uku kwa gatandatu turaba tuyitangiye. Ushaka gutangirana nayo ntakora uko nguko baduhamagaye kuri izo nimero twavuze cyane 0788 295 808. Tuzamuhamagara. Gusa icyo tumusaba ni kimwe gusa, ni ukujya kuri YouTube Sehene TV agakora subscribe na share, atibagiwe n'inzogera, ibindi no gusiga nimero, ibindi azabitubaze tuzamusobanurira kandi tumuhamagara. Ushaka gukina na Nyagahene cyangwa n'abo bakinnyi bose twavuze, nanyure muri izo nzira twavuze. Murakoze. Debora no kurinda ukumbuye.